بوكس وابي تو سبحان وجه سبحان تكريم من تو تو زي جابو وابي دو هايوا وابي دو هايوا مونو يس متangaza twasozaga apeli rero watubwira gavaleri yinjiye tuvuga ku myitozo ubwo batugarura amafoto basubuka imyitozo irimo amasura macya irimo baramine ba irimo abitwa ba otobo mukinyi nawe mucya nabakinyi bahe odibo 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 no bodo nabwo arahari ariko baba aba barasinye cdie bere no kuri application barasinye cdie bere ntabwo irabereka bagenda bashira umwe umwe bashizeho suwane urumva asinye atanamwirekana yarari mwigeragezwa se bo bambwiye ngo nta byigeragezwa none se kwete niba atarasinye ari bambwiye iby'amakondaro nakubwiye bagenda bashiraho gake gake urumva ubwo ejo bashyiragaho suwane wenda uyu munsi baraza gushyiraho undi cyangwa ejo bundi apel football club ejo yakoraga imyitozo abakinnyi bayo bose barimo n'umunyamaruro bizi ko bataramwerekana nawe ubwo ntarasinye urumva niba ukishyize ntabwo wabonye ukuntu nawe se bayisinyishiriza ari hanze yarasinye ubwo igisigaye ni ukumutangaza ntabwo baragenda babatangaza ijana ku ijana bari kumwifoto na chairman application yanyu nayo yarahiye application ntabwo iri gukora se abantu birirwa barira ariko se ko kidutwara amafaranga wa murasta waje kuyitubwira se bakoze subscribe wa murasta ni ukuzanya mutumya ngo yarahiye kandi igifurumba yariye kiranga n'ukundi mureke nawe yitamirire wenda zaya abanyarwanda ibyo bintu byanyu mwazanye byo gushaka kwiba aperi kandi izindi mukamagana aperi bayigera ngo bayirire ese umugani kuki iyo mugani iyo bageze ku zindi kuri fictures ejo rero nidasi kuri reyo niyamagana oya mutangazagire nawe yinyuramo iyo mvuze ukuntu bari kuyiba bayigurira abakinnyi ba menshi kandi ari abamake uravuga uti genda none uti turavuga ngo iyo bayibye ngo turavuga ngo nibayibe nibayibe oya nose iyo tuvuze nuza tuvuze ngo niyirireho nangaho uravuga ngo reka abari ya mwana mureke yirire kandi wagera ku zindi ngo ayayayaye ngo cyahite icyo gisambo ngo namagana ngo ndatesha cyane nuko izindi ntayo oya ariko no muri aperi ndamagana ntabwo namagana abayiba bayigurira abakinnyi leone dasi n'umunyakuri kuri leon sport se ejo ntiwamaganye ukavuga ati naramaganye rwose naramaganye aramaganye no muri polisi rega tu muri za fiche naje kubonamo mutanga zaje kuko nabonyemo akandi kantu kuri za fiche uzi ko aperi na reyo igihe zizajya ziba zagiye ihuye ni rubavu zizahagira rimwe yasohotse igihuye kuri mace y'amagaju na mukura na mace ya etenseri na marine zose zizabera icyarimwe aperi na reyo zizaba ziri muri uwo mujyi aperi zabiriyo ikina n'ikipe n'indi iriyo ikina n'ikipe ariko njye ndumva ibyo ntacyo bitwaye ni kazima ni ugushyushya umujyi ni ugushyushya ibyishimo mu ntara ako ni sawa ariko muri faze returu naho aperi zakira mace eshatu zikurikirana ibyo twarabirangije ariko mutangazagi ubwo rero na mine turabo twavugaga by'abakinnyi bashya na mine ba yarakoze cdb rero n'ubodo yarakora ariko na mine ba ngo ntabwo ari muremure ni mugufi ahubwo ngo ni mugufi nabajije nanjye naramutse mbaza ariko ngo aranyura hagati y'amaguru y'abantu hatari ibi kabyo by'imyitozo ariko ngo ni nimero icumi mugufi ntabwo ari umunyamari muremure nk'uko twabivugaga niyo mpamvu twavuga tutaperi kuki udashyizeho umukino mbere ya simba ubwo ibyo by'imyitozo ngo tubarebe niyo mpamvu ngenda kuvuga make ubwo rero ejo bakoraga imyitozo abakinnyi babo bose suwadi umutoza arayifite niyo mpamvu arimo kuvuga ati reka ntegure imyitozo ndeke kureba gushishwa na rondasi ngo njye muri maci amikari abakinnyi banjye ntaragira bataragira fizike urumva akaba yaranze kumva amabwiriza ya rondasi wicaye kuri mikoro utazi ibyo butoza ubwo rero ikipe ikomeje imyitozo gusa muri iki gitondo hari amakuru agenda agaragaza ko uwitwa apamu bomere ikintu bashobora kudakomezanya asongwe bomere urumva njya kuri sitati ya peri uyibonaho kuri insitagaramu ubundi ntitwari twamushyize mu bakinnyi badakwiriye ngo nyine bashyizeho akavidewo bashyizeho videwo ye barangije kuvuga ngo the one and only bashyiraho na emoji na ka emoji ko guseka
Niyo kumusezera nyine batigenda genda. Wawe ndonure adakina. Nawe byiza. Hariho highlights. Hariho highlights. Zaze n'izabakina. Nose ubundi mwebwe mwamubonaga mu muri plane z'umutoza. Niyo umukinyi se kafa yose irangiye yicaye muri stade. Ari umuwinga. Mugihe twabona ko abawinga ba Pele nabo bari bari ku rwego rutari rwiza. Yaratangiye imyitozo n'abandi iyo myitozo yarayikoze. Leonida nibica amarenga ku uyu mugabo ashobora kuba atandukana na Ape. Yagiye yewe. Yagiye. Ni nko kubwira ati turakwifuriza ahantu uzagenda ukine. Sibyo. Ntabwo tuzakugeza video ya tura nayo gupostingiye. Abantu bakubona. Ibikorwa byawe. Ariko amarenga hari. Uyu mugabo bishobora kuba ibye na Ape bishobora kuba biri mu nzira yo kurangira agatandukana nayo. Kuko ku mwanya kinaho hariyo uno bodo wavugaga mushya hariyo Arisene wavugaga mushya hariyo na Gilbert Mugisha Barafinda nawe uhasanzwe umwicaza mvango arabakinye byibuze bari hejuru ya batatu cyangwa babiri ubwo nawe ukabwa kandi muri kuntinza nta gitangaza kirimo ubwo nagende nyine nagende yariye undi nawe uvugaga shaka wita nawe atizwa ni umusore wa Foster witwa Back kwitonda ale nawe wabonye ibyo yapostinze ariko nabonye ipostingira niba ari imyenda ari kwamamaza yivugira ati gira neza wigendere nibyo ineza isaga imbere akenda ati gira neza wigendere ati yakwigire kwa Bugesera iramutegereje se Cyrus aramutegereje ajye gusangira zingaro n'igitoki ajye gusangira zingaro n'igitoki na Yannick Bizima Ibugesera bambwiye bati ngo imitwe y'ihene yose yo kugahembe bari gustoka ugashite uyu mwana abakinyi tujye tubakiriza imasosi y'ihene bamanze ni ayo makoko abanze basohokemo n'amafi uyu nawe ariko rero Baka nawe niba ariko ntiyabisaba kugenda nawe kwiriye kubisaba ubundi akajya kwiga turadufaranga se akatureka twa Pele keretse Pele ari yimurekuye neza ubwo gutije muri Marine wari kwirira rukuru Baka ntabwo arabona ntabwo yari imyaka none se Leonida si imyaka ibiri amazemo Tata Leonida sibyo si imyaka ibiri oya Baka ni imyaka gatatu kandi wamaye rukuru mwaka ushize yaje bibiri mubasigaje mu mwaka imyaka itatu urumva rero atwaye karukuritoma yariye agahita ashaka indi kipe nayo mukacuka kandi zingaro ziramutegereje iyo hari ibugesera yaba ameze neza n'imibiri n'ibiki byose n'imishinga byose biriyo ubwo rero na Baka nawe biravugwa ko rwose umutoza ngo mu bantu rwose nawe yacishijemo umurongo we arimo undi uri ku kabazo kakiraho kubera n'ibibazo bya Jean Leonidas ni umugabo witwa Picu nawe ari kuri tangente nawe ari ku cyicungo rwose Uvuga ngo anytime nawe yarekurwa ntabwo barimo barareba uyu muntu ariko se bamutije muri izo zindi nyine nyine byose barimo barabiganira ariko bakubwiye ati nuzi wabonye urumva niba umuntu bakubwiye kuriya udakina ngo agiye kugaruka aragaruka akina heza niba atize ijya ibahemba ikipe iragutiza ikajya iguhemba ibyo byo birashoboka cyangwa mukajya mugabanya cyangwa mukagabanya nibyo ikazana igice oya n'igi bahembera yafite yewe n'igi bahemba yose yuzayo kujugunya yabaguriraga iki se n'igi bahemba yose cyangwa bagasesa amasezerano ukabishyura ibisigaye mu masezerano yawe nta ushoboye kwigondera ibyo bifaranga iba yarabashyizeho Yamanese watiza umukinyi. Yamanese na washoboye watiza umukinyi ekipe ukanamwemba byose. Ibahembi n'abatungi n'abagaburira ahubwo. Ubwo rero nabo igihembera amakipe yose yuko anavugaga ukabishatse na yatunga ukaba ukina muri ukaba ukina muri shaka ya gitunga za ukaba ukina muri Kiyovu kajya kurya muri ape ukajya igishoro njye gatondo ukajya ujya kurya ishoro ukajya ukina muri Kiyovu ukina muri Zigali ariko ajyana isaha n'icyo cyakura cy'ishoro reka nacyo gituma abakinnyi badasezera ubundi bakaba bafata icyemezo nk'icyo Prince yafashe Prince yari agifite kontara Leonidas aravuga ati njyewe rwose ndabona tutabanye kandi ikipe nyimanye mu kugira ngo nzahasebere ariko sindi inda ikaba yatuma Prince ntiyaciye hose Prince yanagiye mbere cyane
Kuvuga atari ko hano nakomeza gukomeza inkuko ni film. Eh rinde mukinye ariko navuga tsa kugira ngo umeze kuba muri equipe ntakina reka ngenda njyaho nkina. Ntibabihaga se sinjya numva mu bidasema bigera kuko iyo birya aya ntago yaba ari impamvu y'ibiryo iyo mpamvu yo yaba ari ya. Tize wakoze zira tize wabihagaraho ni. Ibyo byabikabije ari impamvu. Ha uje ubona uvayo je uje ubwata umuntu ugura mu kivuye muri APR. Na uje ubona ko nazaga ihana kumenyera ubuzima bikanga. Eh biragorana. Yoye ntago avuga. Ah se kedina ratanye imyitozo muri cyo. Cyashaka rukrito. Arashakanye ahe saratangiramo n'ukuntu yanduranyijeho nje najya gushaka nk'umukinyi wa ntakigenda bo muri Zayirozi no mwana w'ikipe bari baramushutse yasaba imbabazi nawe akavuga ati nari nari nayobye nka kamera nka Faust Faust ndi usenga ima ntiyabivuze se yes urumva rero ngo ibyo muri APR Football Club barimo ubwo baritegura match ya Simba Day biteganyijwe ko bashobora kuzagenda ku wa kane w'icyumwe gitaha cyangwa se ku wa gatatu ubundi bakagera i Dar es Salaam bagakina match basoza bakagaruka i Kigali bagategereza polisi nayo ikabivuye Kampala na Mirembe muri bus ari nayo tugiye kujyaho rero ndatujyeho bagakina match ya Super Cup bagakina match ya Super Cup liste se ni iki nzose si babandi bose ntibagiye liste yatwaye ahubwo ngo APR yamaze no gutanga provisional liste nayo ndashaka kwirebera Rayon Sport ahubwo twikoze muri Rayon Sport ni ba PR.